Inyana y'imbwa igiye hera. Ariko ibintu byanjye shatani akabyivangamo, shatani mufashe, shatani akabyivangamo koko. Unshikiye twaba turi kumwe, ntakurebaga. Ndamutse nkufashe mugabo, aho uri hose ubyumve, aho uri hose ubyumve, nindamuka nkufashe, akaboko ni kacu, akaguru kacu, izosi kacu. Ryari rivuze yora. Genda ndagufata. Utabona aya masaka ngo ni menshi, aya nayirukankamo yose, nayirukankamo. Aho uri hose ubyumve, aho uri hose ubyumve, ndi buku wancika ubusa, uzancika ejo. Iminsi irahinduka n'ibihe birahinduka, wangegerawe uko genda, genda, kagenda uboshe amaguru gahambirwe. Yewe mugabo we, genda, genda, akagenda inambike we. Ariko buriya wazabwira Bureze ko nzajya kureba umugabo mukuru amafaranga kugira ngo aduhe rugari cyane. Ndumva kaba ari sawa, bamubwira yuko nzajya kureba umugabo bakaduha amafaranga, n'amafaranga duhaye twari tuyakoresha. Ndumva cyane kaba. Ko si ubundi babwiye ugasanga kiranyisheho ko naba ngize iki? Kuko iri ni ijambo ndagenda nkabwira umugabo wanjye ngo nta n'ubugari njye kuryamana na runaka mukureho amafaranga. Ndamubwira ko si mbizi ko Bureze ugira amahane, ashobora no kumubwira akankubita isuka. Ahubwo ndaza kuza kubimubwira nyine, ndebe nyine amuha agatekerezo, ndebe ko yabyemera, ariko simbyizeye, nshobora kuba ngiye kubyisenyera ahubwo. Turaguhuza kabisa. Sisi turaguhuza. Odi. Ndebera, ndebera kabisa, ndebera cash power bisinga baraterateranyije, wagira ngo iyi nzu ntabwo igira nyirayo. Se wagira ihera, aranyishyura, aranyishyura, arabeshya, aranyishyura. Odi. Eko, bimeze bite? Ariko ubundi kuva aho umuntu yakabahamagariye muba muri mu biki? Mbese rero kudukomangira wenda kudukeneye. None se reka Bimeze mbabaze, bite? reka mbabaze. Eh. Inzu yanjye ko muyibayemo amezi 5 mutishyura, mubona ntunzwe n'iki? Abana banjye bazagaburirwa n'iki? None Rwose tubabarire. kubera iki ibyo twavuganye mutabikurikiza? Rwose bari rwose, umuntu wanjye ararwaye, tumaze iminsi Mbese abantu baramuteye. Niba arwaye, ibibazo ndabyumva, biba bihari. Abantu baramuteye bose, baramukubita, umva nibyo rwose yaheze mu buriri. None se Tubabarire njye none. ubu ndimo kujya amabuye mu bwo muri kurara muriye, urumva? None se mwumva njye zatungwa n'iki kandi Umva izo nubwo njye turakwisi, tubabarire pe, tubabarire rwose, amafaranga tuzayaguha, umuganga ararwaye baramukubise. Umva reka mbabwire, ibyo bintu byanyu ntabwo nshaka kubyumva. Ariko Mana yanjye, mbega akagabo k'akabwa, ni gute ubona ugenda ukirukanka? Yagezeho ubwo. Ntabwo akagabo bose. Yagiye nyine. Yagiye bose, ugiye kuri Kora hano. wirirwa unyurira ngo muca inyuma, urasa naguca inyuma kuko nawe ibintu ukoze ari byo. Ibintu nkoreye mbanje kugushasha nakize, ntari kugakira ahubwo. Umva se kanywereke, muri ibi bintu nkoreye njyewe, umuntu wankoreye ibintu byiza ndamushimye. Ariko n'uwese unambabarira. Umva, ntugire ikibazo kuba unyijije ririya jini nirigenda isura urabona turayakora. None fata, uretse nkwereke. Genda uhawe uyu munsi simbashe. Igihumbi kiravamo iki? 1000. Oya, nawe uze guparanganya wagura ubunyobwa bwa desi. Amakara se arava? N'amakara ya desi simaze kuba 800 se? Mbese unyobwa burya ni amavuta? Nibumva n'ibishyimbo bya desi, amavuta se waguze ko atera igifu? Fata n'iyi veni uyiguremo ikibiriti, dore ngiyi. Yesu. Nawe uyiguremo, nawe ubundi Ntabwo nta kibazo urakoze. Nawe ubundi uramfashije. Usibye nyatanga twari kubwirirwa, ariko nta yandi mafaranga afite. Hakurya urashaka amafaranga twishyure muri byombi. Oya, reka nze, nawe ufite umutwe uratekereza, utekereza uburyo bwose tubona amafaranga. Ariko nizere ko mbabariye. Reka abantu bazi ko nari na geto yacu ese? Nanjye Tuyibamo. telefone yaraje kutwishyuza. Oya, mbabarira ahubwo, uri kumva? Reka mbe ngiye kuryama, hari igihe yagaruka. Reka ahubwo ndebera ko nta kintu kiraba ataye hano. Nta kintu Cyakomaga. ugeze hasi. Ongera unkore mu ntoki wabaho. Ariko bambabariye. Reka cyane ndo. Uyu munsi nawe turakora gahunda, wambabariye. Imva kereka ibyo udashaka nkuye uyu munsi Ariko buriya kereka ngo agatekereza kandi twari dukora amafaranga, urabona? Muteze amatwi yombi. Najya ngenda waba udahari, umugabo akaza hano. Umugabo. Mugabo? Eh. Maze akaza gukora iki? Niyo yageza nyine tukamukura amafaranga tukahita tugakora amafaranga nyine byombi. Ongera umbwire muka. Umugabo. Mugabo akajya aduha amafaranga? Nyine nawe wabigenda bakaza aha ngaha cyangwa musangayo hariya ba hariya. Ah, reka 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 reka. Ariko uretse ntabwo nende kukumva, ngambwira neza. Niyo nkubwiye ngo waretse uri kubona amafaranga mugabo gake gake twishyura nyir'ibyondo, tukabona natwe tubona se waba cya gihumbi cyazadutunga. Mugabo nyine azajya yaguha byagenze ute? Ko ari cyo kibazo ndi kwibaza. Sinzi n'ibyumva. Nyine ukuntu azajya yaguha. Okay, nta kibazo na ahubwo uri kumva, njyewe ibyo ndabyirengagije, muzakora ibyo mushaka. Njye icyo babyita gukura, ni ugukura. Ugiye kumukura nkawe, ugiye kumukura, ujye uzana amafaranga hano. Kureka nzabanza mukure twishyure nyir'ibyondo tuzadusura kandi bazi. Ngaho genda uzana ayawe. Njyewe uyu munsi ibi bintu unkorera, ariko sha ibi bintu Urabyemeye, wabyemeye niba ubyemeye. Nabyemeye. Subira. Do Urabyemeye? Mpite mfa aka kanya, nimubona sinzamwirukana, sinzanagera muri uru rugo, nzajya mubona. Oya, wowe ukuntu uzajya ubigenda, wowe uzajya ugenda mu gitondo, nugera njye muhamagara waze. Yahita aza hano. Tuba twanye amasaha ari bwamara aha ngaha, nawe nyine bizi tubiziranye. Kandi umugabo agira amafaranga. Igihe amafaranga nyine. Njyewe buriya yigenda nabi. Turaduha amafaranga yo None se guhaha. ugiye guhita ubikora nonaha? Bitangira, ariko noneho ngaho ubishaka. Ngabo nshubije kino 1000. Hoya. Nyine. Kandi tubwagihayemo ngaho turagihahamo. Hoya, genda utangire ubu ngubu, rega ibintu Ndamukura nataye. Ibintu iyo bitinze birapfa. Arakugaburira nyine, tangira umukura we kino gihe. Oya. Umva nyine nkubwire ikintu, ngende nguremo vuba yo kunywa. Ubwo uzababona ntabwo tujye mu bandi bagore. Indi bajya mu bagore. Wowe. Ibyo ko ari ibintu uzi, njyewe wigeze umfatana na rimwe n'abagore? Ntabwo ndafatana n'abagore. Oya, turebe ngaha, nta bindi ushaka uzafatane nabo, genda unkurire mugabo, ngagenda. Ngende kugenda mukore. Ntaribi. Eh, sawa. Genda. Ye, nagiye. Ubu reka ngenda abanze mukure rimwe yazane n'inshuro imwe, nindangiza nzamufatira mpita mukuramo ingoto izahita.